saa tanu n'igice nazamutse njyayo z'ijoro ndamubwira ati ko umukecuru yajanga kubambwiye ko ahari hari he kureka ngo ntaho hari ngo rwose ngo nguje kurebera ngo ipfengi wanyu kanga ntaho hageze ngo ngashize ngo nk'ukwezi ngataragera hano ndi mu mudugudu wa Buramba mu kagari ka Busoro mu murenge wa Kayumbu mu karere ka Kamonyi aha ku mugezi ugabanya akagari ka Mpushi ndetse n'akagari ka Busoro muri uyu murenge wa Kayumbu abaturage batunguwe no kuhabona umurambo w'umukecuru bamwe mu bana b'uyu mukecuru bari baturanye nawe barahamya ko ejo kumugoroba ngo yahavuye agiye kureba umugabo witwa Karangwa n'ubundi utuye muri uyu mududu uwo mugabo ngakaba yajyaga avura uyu mukecuru uburwo yaramaranye igihe bw'ibisebe gusa umukecuru ngo ntiyagarutse baramushatse baramubura baza gutungurwa no gusanga ari hano mu mugezi bigaragara ko yapfuye yagenze kuriya uko urwo rugendo yajyaga kuzana umuti w'ibisebe k'uwo mugabo witwa Karangwa ndangije nka saa tanu n'igice nazamutse njyayo z'ijoro ndamubwira ati ko umukecuru yajanga kubambwiye ko ahari hari he kureka ngo ntaho hari ngo rwose ngo nguje kurebera ngo ipfengi wanyu kanga ntaho hageze ngo ngashize ngo nk'ukwezi ngataragera hano ariko amakuru mfite nuko babonye azamuka ajyayo amakuru nko gukeka turabona ko yazizaho yagiye wenda bakaba bamuteye bamuzana kuriya kuko inge ntago ari inzira imucyura mu rugo ku ruhande rwa Karangwa bavuga ko yanaherukaga mu rugo rw'umukecuru ku wa gatandatu w'icyumweru gishize arahakana ku wa gatandatu ntabwo nagiyeyo hanyuma ejo hari gahunda mwari mufitanye yabarageze iwawe mukecuru ashwi hepfo gato yaho umurambo w'uyu mukecuru uri baramya ko bahasanze amaraso ibimenyetso nuko bari abayobozi barebye hariya bakahasanga amaraso bakavuga ko bashobora kuba babanje kumwicira hariya bakamushyira mu mazi mbese ngo bigaragare ko ari umugezi wa mukuruye turasaba ubuyobozi kuturenganura kuko ibintu birakabije umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kayumbu niyo buhungiro Obedi nawe arahamya ko uyu mukecuru ari umuturage wo muri uyu murenge gusa ngo ategerejwe urwego rushinzwe ubugenzacyaha hamenyekane icyaba cyamwishe umukecuru witwa Mukana bananyasi wavutse muri 53 yasanzwe mu mugezi wa Kayumbu yapfuye turacyategereje kugira ngo tumenye icyateye urupfu rw'umukecuru mugihe dutegereje inzego za ribu kugira ngo iperereza rikomeze nta makimbirane yari afitanye n'umuryango we natwe amakuru twamenye mu gitondo ku rundi ruhande ariko hari abaturage bavuga ibinyuranye n'ibyo abari aha bose bavuze ariko yishwe byo biragaragara umva uriya mukaza nawe ugeze kubaza wa mbere mukuru uyarambwiye ngo aravuze ngo niwe wamutereje umwana ibisazi uwo mukazano ni wabimbwiraga yakubwiraga ko nyirakuru yamuteje nyirabukwe TV na Radio 1 bivuye aho umurambo w'uyu mukecuru uri urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha ribu ruhageze ruje gukora iperereza gusa abaturage bakavuga ko ibi biteye impungenge kuko uyu mukecuru upfuye bigakekwa ko yishwe ari umuntu wa gatatu mu gihe kitageze ku mezi abiri mu tugari twegeranye hano mu murenge wa Kayumbu mu karere ka Kamonyi nje nitwa Daniel Dushimumurenye.